Raho mwaye ikaze nanone mu kiganiro makuru ki ku kabari. Dukubise twihuta n'inkuru ya mbere, ngo kera kabaye mu Bushinwa ngo imbwa yari iyindi. Wari warya imbwa? Oya. Ariyo bitabira. Nako ngo rwose ngo umuraperi w'umuhanga ngo mukunda cyane bamwita Bushali Bushido, ngo burya bwose ngo nubwo tutabimenye mu makuru twari twarahishiwe mu gatebo n'ibindi nk'ibyo, ngo burya yize mu Bushinwa. Reka tumwumve abyivugira. Ko amashuri yanjye abanza nayigiye mu Bushinwa, urumva ibintu byo guteka nzi kabisa, nzi byatari ni ibintu byo mu Bashinwa, imbwa, ibikeri. Wari warya imbwa? Oya. Nariyo bita Miru. Imbwa yitwa Miru? Na Simba nayo narayekeye, naziriye muri Gwanzo. Mu Bushinwa? Ntabwo wareka kumbeshya ko turi kuri date. Nakubeshya gute turi kuri date? Wariye imbwa? Mukunzi. Imbwa iryoha nk'iki? Imbwa imeze nk'iki? Iryoha nk'imbwa. N'imbwa ya danje none uzi. Ese ko umuntu abigushyirira? Ngayo rero nguko ngo amakuru abantu batari bazi ko Bushali ngo yize mu Bushinwa, ariko abantu bakomeje kuvuga ngo ubwo Bushinwa yizemo ngo ni Inshinwa, ariko hari ntashonje. Ubwo ni ubwafe. Ubwo rero ngo abantu bakavuga bati ngo Bushali ngo se ngo twamenya gute ko wize mu Bushinwa, ngo uri kutubeshya. Ubwo ibyo kurya imbwa nanze kubivugaho. Okay. Hanyuma rero Bushali, kugira ngo wenda nshyire umucyo kuri iki kintu, Bushali yize mu Bushinwa n'ikimenyimenyi yakuyeyo ubuhanga bwo kuvuga ngo ahita akora injyana yitwa Kinyatrap. Simuyizi se wayizanye, agashyiramo udusirenge twa skrrr shwishwi. Simubyibuka se? Ubwo iby'imbwa tubitarutse, n'ikindi kimenyimenyi kigaragaza ko Bushali yize mu Bushinwa, nawe zina ryiwe mujya mumwita mwebwe nuko murivuga nabi mukavuga ngo ni Maniga Bushali, ariko ubundi ni Maniga Bushali. Muri kumvamo iyo sha tekinolojiya. Twikomereje rero n'indi nkuru, ngo uwitwa Ishkevin nyuma y'igihe kitari gito acuditse ndetse ari inshuti n'uwo bita Shadibu, ngo bamaze gushwana, bari baratinze. Iryo kuru njye ndi kumva nta n'icyo ndi gufataho. God have mercy upon us. Ngo ubwo bashwanye rero, ubwo bari bavuye muri Congo, ubwo ngubwo ngo ibyo batabashije kumvikanaho ibyo birabareba. God have mercy upon us. Okay. N'ubundi aho babaye inshuti ntabwo tuhazi, ubwo niba banashwanye bazongere biyunge n'abantu bakuru, kandi nibataniyunga ibyo birabareba. Reka twikomereze n'indi nkuru. Umukobwa wamenyekanye nka Soreye muri filime y'Abamenya, ngo yatangaje cyangwa yahishuwe ko ngo kujya muri karate, nako yahishuye ko ngo kujya muri karate ngo yatewe esprit n'uwo bita Cynthia Rothrock. Aho ngaho nabwo ni kumva ntacyo ndi gufataho. None se niba yaramwesipiye ibyo bibaze, ariko ni sawa kugira umuntu kwesipira agatuma ukora ibintu byiza. Urabona nk'ubu karate duhuye nkamuzana ibintu by'imisero se atankura amenyo se, dore ko nigirira amafuti. Ariko nk'abantu murata mutunze abagore b'abakaratika mubayeho gute? Tuganire. God have mercy. Ubu uzi ko isaha n'isaha ubu ubayeho nyine witeguye ko isaha n'isaha bagukubita inkumi bakagukura amenyo. So wowe wamwishakiye se, icara hamwe wumve. God have mercy upon us. Hanyuma rero ku bijyanye no kuba habayeho inspiration, urumva ko ari ibintu byiza, ariko reka tuganire wowe uri kureba ino video kano kanya. Wowe ninde ukwinspira? Aho si Yakamwana na Nzovu? Jesus! Ariko hari ntashonje. Ngayo nguko. Hanyuma rero turi kugana ku musozi wa kino kiganiro makuru iki kukaba, ariko wa mwana ndaguhonda wakomeje underanja kuva na kare wangegeraho. God have Dukomeje no mu yandi makuru, umwana mwamenye mukanamukunda mukamutazira cyangwa mukamubatiza mutagatifu, ngo rwose ashobora kuba agiye gushyira hanze banga nshyashya cyangwa indirimbo nshyashya. Reka tuyitegereze, ubwo niza muzayibona, nitanaza muzihangane kuko nta studio mwamurihiye. Naho mu kiganiro nta cy'ubutaha. So nari mbyitiranyije. Naho mu kiganiro makuru cy'ukabari cy'ubutaha, ndabakunda, Imana ibamenyemo umugisha. Hasta la vista.